Urazamuka. Ahubwo rero umva rero, siko buriya aho ziri, reka twijyane. Ndabona n'akazi karangiye, reka twijyanire mu rugo. Njye kukwereka mu rugo, byibura wenda ujya uranaza kunyisura, ko nizere ko ibintu bibayemo nange kiriya gisaza giteye umugongo. Twigendere rato, ndumva wari umuntu w'iniga cyane. Abudu, ka gahungu kitwa Hasani kankojeje isoni hano ku muhanda. Nagiraga ngo aka kanya mukantangurire ntikabacike, kuko mbonye kazamukanye na chérie wanjye, kandi urabizi neza ko uriya mukobwa mukunda kabisa. Aha, ndakumva, nta kibazo. Okay, ntari bimuhite mubikora neza, kandi ntibize kumenyekana ko nanjye narindiyemo. Mumukubite, mumunoze cyangwa kugira ngo mumwemeze. Sawa sawa, ubwo turasubira. Uva akaginga. Yo, bro. Habaye saa ngapi kuva cyajya udutandukana? Habaye saa ngapi? Man, bro, pole nyine. Twavuganye iki? Twavuganye iki? Pole, bro, nibesheho. Nakerewe kujya kureba chérie wanjye. Mapu, uzi kuca mapu wowe? Uzi kuca mapu? Umva, bro. Uzi kuca mapu? Yihanganireho gatoya. Kuramo, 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 kuramo. Buriya. Kuramo, siva kumya. Ndaraye, wowe uranza kubyuka bintu. Umva nawe umugomesha kandi kuramo, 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 kuramo fo. Chérie, ndaje, ndaje, nta kibazo. Gake nageze kari kansije aha ngaha, wagira ngo ngise papa wako. Ndaje, ndaje, kuramo fo, kuramo. Akarakara. Umujyanye ngo nguki? Ongera usubiremo. Umukobwa wa boss? Gusa hano hari umukobwa wa boss bihambitse. Umuduhereze nawe, nawe Ngo mubahereze? Ahubwo mwibeshe, ahubwo se murashaka. Ibyana ni ibirara, sinzi umuntu uba wabinaye.